Arang hunda kandang yitaye ho umunsi kundi jewe ndamubona. Indirimbo ni wowe yanditse cyangwa ni Davis T? Umuntu wenyine wantunguye ni Mike Kayihura. Narasaze. Ufite umukunzi se? Namukunze ufite? Uramwihakanye? Akushano zakundane sibyo nukuri this is no bugire hejuru niba bugire hejuru Don't Choice Live. Wow, Melissa. Because I'm really so excited to be here. You good? Yeah, I'm really good. Dako ano rasani zakaisa. Mkoga mujenzo awise kumbona atari mo kubo ikaze. Ikaze ngo na. Brenda mufiti shari. Niko yego dokomeye twishimye cyane kandi cyane nawe mukigeze so much asowe kamelisha kwishimana karitonje okomeza akoshe ubona gafite nk'imyaka ingahe ga keza kamelisha kitonda ni melisa akoshimana. What if you think you're not getting a minute? 23. 23. Mm. 22. You're supposed to be 17. 16 something. Shabati. If you're not going to be a book, you're going to be a Nagari. You're going to be a Monte. Hagati. Hagati. Yeah. You're going to be a Nagari. You're going to be a Now, this man, the Shakur, Surova, I could send the motto. Mezeza, I'm really good. It's a couple of commas. Could you be born from here and raised from here? Egugu, cha, Nyamirambo. We are not going back to Nyamirambo. Now, the one who came to the boy, eh? Urachavas? He? Ah, rubbish. Could you be a Nyamirambo? Come on, I can. Kumumena. Tangi wacha bantu birondo birabaye. Bitwa iki se? Ya mbukumena. Bana nabaje. Mhm. Ngo nabanje kubitekereza bora. Ariko. Urabibonye ukona baje kubitekereza ngira ngo tibeshye. Ubana? Oya bo yaragiye kwisubira. Ya mbana nabo sinzi impamvu ubwo bigutunguye. Pita. Nishi kigutunguye. Yarangwa zinga mbona naze. Mbona ari kudukora iyo twinshi ntabwo ku buryo wari gukora biriya bintu by'udufoto n'ibiki n'ibiro mwavuze na Davis tubi wanyu ukajya utahayo the love music n'ukuri aho se niyo naba natahayo ntabwo wahamagara bakambwira ati biriya ni ibiki uri gukora at least mutabona nawe ushobora no kwanga kubitaba umva ni ukuri naba mbabeshye indirimbo ni wowe yanditse cyangwa ni Davis T? Bon hari umuntu wadufashije kuri French no kwilingala and then harimo naga part kanjye gatoya none wibaze kumba mbona uvuga nk'igifaransa n'iringara je sais pas impamvu mba mbibona gutya ariko mba mbona ubivuga ntabyuzi se sha iringara naryo ariko igifaransa urakizi nyine nda aya I try urumva ko nigeze nibeshya kabisa oya uri beshye kwilingara cyane oya iringara nuko bikunze kujyana aba francophone benshi tuzi naba hano hirya urimo gusa nakumbone Congo be blessed niko babikura hehe koko ntabwo bishoboka shari umushuti wanjye mbungumani mwiza nzi ntabwo hari umuntu wavuze se ko baba batameze neza hari umuntu wabivuze niko hari umuntu wabivuze ya Davis T rero yifotozanya n'abakobwa benshi
buri buri akanavuga ko banakundana sinzoyeze kuvuga ngo uri muri Dubai ngo uri mu kiruhuko ngo ni ari Zanzibar ubundi kumwe ngo nabakadete ngo nabande kuri liste mita numva nashyiramo na ba Melissa niko yavuze Ninjye ukongeyeho kuri iyo liste so urumva nawe wagiye kuri urwo rutonde rwa Davis D rero ubuse nagiyeho sanswe uri chele nyine utanavuga ariko ibonye ibintu biri kuri social media like yego kuma ntaga ariwe twirirwanya habiraga ubona rundi muntu yimukoreshereza wambora rundi muntu w'umustari ndi kubona nyine kuri telefone nanjye but yeah ni gutyo stari bagomba kuba yeah it's life now ubwo ni kuzabaho numara kuba umustari nka David uzafekinga ubuzima kuri social media but that's how it works nubundi ni gutyo yeah iwanyu ntabwo bajya babikubazaho bakagatse sora mu koko murakundana cyangwa mu dukino wow happy keze mama yigeze kubimbaza yigeze kumubaje kumfata mu rugo azaba ngo buriya niwe wa muhanzi ntaye nuri yire ngo umusuhuze noneho nyuma arambwira ngo ngo nta sheri harya afite ngumva mama ashaka kumenya amakuru se wowe ushaka iki and then nkamubwira ati sha nta na kimwe kabiba gari ibyawe nyine ni imiziki yawe imama naga ababyeyi banabibabwiye nago bakabya kabisa ibintu ngo wagiye mu muziki ngo wabaye ikiraro ya abantu beza pe ndabashimira ya yeah ni nko ni mama wawe cyangwa papa wawe ufite nawe yatala yo kuririmba I don't know. Wese uvuga ngo yaririmba. Rimba. Kandi byo ndabyizera. Tukiri ku bintu byo gutraininga abahanzi benshi tusigaye twumva ko bavuye mu bigo nyine byigisha muziki. Nawe wize umuziki cyangwa ni ibintu narimwezi no kunyundo ngo baharanga gute. Naho nzi kabisa nta muziki nigeze mu. You practiced mu rugo nyine. Ahubwo I met my producer and then randomly gutyo nyine. And then atangiye kumbwira ngo uzi nyamuzi kuririmba reka dukore gutya. And then were an shaping mu bundi buryo nyine bundi wakakanye nubwo bitari tanga. Umusa mbere muhora. Eh. Byagenze gute? How was it? Hari umuntu wamamagaye arambwira ngo agiye gutangira YouTube channel and tujye dukora ama cover. It's okay. Atambwira ngo rero hari umu pianist mfite and ni numu producer urumva ngo azajya gufasha. And then uwo muhungu arambwira ngo reka ngo instead yo kugira ngo dukore indirimbo z'abandi ngo atse nka gukorera akarimbo kamwe tugiye ukuntu bimeze. New trust urumva twahise dukora and then nawe aragenda building ubu ni muriro. Yes. Yitwa muriro. Niwe wakoze. Yes. Niwe wakoze na my dreams. None se umuntu wagombaga ngo mujye mukore cano y'amakava. Yari asanzwe yarakubonye uririmba. Umushuti wanjye. Yarasanzwe akumva uririmba. Wapi? Nibintu byibisabye. Umushuti wanjye yaramubwiye ngo mfite inshuti izi kuririmba niba uri kushaka abantu baririmba. Cyangwa iyo ngo arambwiye meli genda. Ndagenda ugeze ni gutyo. Ndagiye nawe nari. Wajyaga ariko wiyongoza uri mu nshuti nyine. Yeah, umva nkaririmba no kwishura umwana twariganaga. Kwishuri. Kwarimba turimo twabande. Twimana twarimbaga muri korali kwishuri. Muri worship team. Worship team kandi. Kwa iyo wakoze nk'umuririmbyi rero. Ariko si cyane, hari abantu barenze njye nabaga ndaho. Ariko uwo mwana uko twicaranaga akajya asinzira nkamuririmbira. Oh. Ya ni gutse yamenye ndarampuza n'abandi. Ni ibintu birebire. Kandi wowe ufataga nk'imikino none byakuviriyemo karuye uririmbira umuntu uri gusinzira mu ishuri. Mu ishuri baka
akabona amazeru gusa ntiwishime cyane ubwo byavuyemo kariya byaguteranyije n'Imana oya Imana turacyari kumwe shaka durisha uririmbira gutugospel none ugeze kwa David oya na ibyo byari kera muri kubyumva nk'ari vuba ibyo byari kera tukiganwa muri kibe ari byabana nta gakiza ko abantu bakuze bakiri worship team kigenaje nawe oya uri sanga uri kunera n'Imana Mike tureba ubwo ni ubutumwa uri kunyoha No, they say maybe. All the artists, bari mu Rwanda cyangwa se n'abari international. Kuki wahisemo David? Mbere yuko agusubiza icyo kibazo, waretse akaturirimbira akaririmbo ka gospel bwa bari muri worship team mani. Oya, shaka. Imana yereke ko mutatandukanye, wewe n'ukiririmbira. Akura cyaye kunda. Umva akaririmbo se ko ntakufite aka kanya. Ariko nisakuzaguhamagara risande ukaza mu kiganiro ukaturirimbira ufite mu pianiste cyangwa mu gitariste abajimbira you have a beautiful voice thank you so much ariko nabonye hari abakora ari gospel yeah you should come through ugakora nawe my songs and yeah I'm down of course mix is a gospel akora gakera nazo ikindi udana why not say less mitondo it's fine woza ambwire tu wabonye ari kudutunuza afite dukenye tumaniye ako tumaniye twe tumeze nk'utwa abantu babo bakiri Brenda wayakwitegereje watumaniye hejuru ubu ikindi gisobanuro cya Gen Z kabisa cyuzuye cyuzuye umwana wo bakire uri muri karitsiye zimwe n'aba DJ Brianne ubona afite nka kibagabaga ba Brianne se nabone bavuga ko ari abantu bo mu makire mu ariko turatuntu hatwagira ishwe turatuma ni yitwara mwishwe wera yakiza kuze nyine hari ukuntu buru hari ukuntu buru umukire sibyo ariko utarakuze uri umukire dukomeje kwibaza nari nkubashije all the artists toro ugombaga no gutoranya mu Juan David kuki ari we Yes. Umva nago namutoranyije yaranyanyije. Yaragutoranyije. Yes. So how did you feel? Akubwiye. She felt bitter. I felt bitter. Urumva, it was crazy. Yaramagaye. Twari mu studio. Story ngo muguma nyivuga, barumva namwe muyizi. It's okay. And then twaragiye nandi mu studio and then araza. Ngiye yose tari baje nyine biranshisha bitagenda. Ko session yange yarangiye nta kintu naba ndi gukora ngo. And then araza aje ahita yumva indirimbo yanjye irimo nyine ko ndusigamo projet ndan kwigendera no nyuma je twigera ako bambiye story kuntu byagenze yavuze ngo uyu ninde usambaga ngo nuko gusotse kana kagufinya kabisa roma ahita avuga ngo ego ndamushaka ngo umwana ngo tukorane n'ibiki noneho aza araza mani yiruka nambiye ati hello ni Davisti nkaho namuzi urumva ngo ni Davisti nashaka ko tuzadukorana n'ibiki ndabwiye ngo wamaye contact zawe so yeah tazimuha hashira igihe ataramamagara ndabwiye ibyo yandi bya bisikuru by'abahanzi nakubise ni gutyo ufata abahanzi mana ni gutyo ufata abahanzi niyo mentality nari mfite ko nta muntu n'umwe w'umuhanzi wari uwa kanya portrayinga and then ndavuga mana mbese wari warabikuye umvaga bagupfunyishye wari warabikuye uvuga ati ni bya bindi bya mesikuru narabyumvaga cyakoze urumva numvaga nyine abahanzi they always be lying urumva na nyine nta noneho nakize abahanzi ko muri abadanje ariko ibyo nyine nibyo ngiye nakubwiye nibyo nari narishizemo ariko iyo winjiyemo
ubona impamvu. Yes. Ubu nawe abantu niko bagufata? Yewandu. Uko. Urabikora se? Oya nge nago mbeshye, nge ngubwiza ukuri niba naboneka nyine nago mboneka. Ni nabantu bakatangira kuvanga abanzi bari yemera kubera bla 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 bla. Arakano ukomeje kuvuga ngo umushuti wanyu wagupushinze kujya mu studio umushuti wanyu nyine like nashakoze mvuga se Melissa ntabwo yizeraga wumvaga nta kizere wifitiye inshuti yanjye numvaga ntazi kizi kambwiye numvaga nzaba umustari ariko nazi uburyo urumva narubwo numvaga ko nzaririmba sinzi ibintu numvaga ko nzakora ariko sinabonaga ngiyewe Melissa ndi kuririmba imbere y'abantu na What the hell? You had a cerebral mind. Since you're a little bit. Ariko nazi ngo bizanye ndagukunda. Inzira ngo ni izi. Ubustari buraryoha. Sha. Buraryoha pe abastari. Ariko ku yindi side yo nibisazi. Nibisazi. Urumva njyewe natangiye kugenda na David. Nkajya mbona ibintu bitabaho. Urumva mujye muri club katubona aba bounce buraje like okay okay niyo advantage kuba umustari se no amen ni ari kuvuga ko yatangiye kubona ibintu nyine bidasanzwe and then icyo byambyariye ngewe navuga ko ubustari ko wenda hari abantu babashije kumenya kubera ibya ndirimbo noneho ugasanga ndi kubaka service ntago bigoye ntago nyine bituvuga ngo wa mukobwa uri ya ndirimbo gutyo ndakuzi so ya aho nyine ni nka advantage kamwe kuri side yanjye and then ibindi abahanzi shaba babaho mu buzima bugoye nyine bugoye nyine bagomba kugaragara nyine nk'abafite ahantu hose ibintu byose kandi n'ubundi abari bo kucyuvuga ngo bagaragara nk'abo bagomba kugaragara nk'abasitari ntabwo bari abasitari kuri njyewe it's too hard ariko abandi nyine ni nk'izihe manevre ubona n'abahanzi bakora zitari na ngombwa kugira ngo bakunde bagaragare nk'abasitari nshya nazo kuko nibwo buzima babayeho kandi ndumva nta kintu na kimwe nuwo nguwo nyine ni gutya agomba kwiyereka abantu hanze so ya tumva nanakimwe David se muraherukana wapi oh yamamagaye ariko ntabwo duherukana kubonana nicyo kumva yaba bounce oya naba bounce naba bounce ngo mbuye nkumbuye kugenda urumva ibintu byose kwita byikora ntabyo gutinzamo urumva David simbizi nyine David niwe turi kuvuga nyabureka abantu bakomeje kumva David uzi ko wamugize musaza wawe sorry yes urumva David ya urumva twajyaga nko kuri televiziyo ugasanga hari abandi ba upcoming n'ibiki and then ukabona nyine we ibintu byose biri kwihuta nta mwanya afite by'abasitari and then by'abasitari we cheza we ibintu by'abasitari urakina and then twebwe ngiye ku ndirimbo yanjye kwa yari njyewe abantu nyine nta nubwo banzi n'ibiki ugasanga ngo ngende icara hariya tuzurindire abandi bajyeho urazi kuze nyuma uva nkumva biri kucije mvuga nazanye David hano basitse twinjiye ukuntu twikorera utuntu two ariko ya it's a part of ibyo rero sha ni ibi binyine kwanjye namenye nari natangiye ariko wari watangiye kujya muri mudu za gisitari treatmenti bebe uracyari hariya na n'umuntu ukuze nyuma y'irandiri bakoranye na Davis D wigeze ubona andi ma proposal y'abandi basitari bashaka gukorana nawe benshi ni nk'abandi hari n'umwe se mufitanye proje basi ntabwo nabavuga ko ubwo mwahita mwumva iyo proje ariko mva very soon kabisa before y'ukuntu mwakurangira nza dropping indi collab they called you right they called me they texted me Melissa uri nyimba neza we umuntu wenyine wantunguye
Ni Mike Kayihura. Mike. Yeye na rasa ze. What are you here? Urumva njye ngo the Mike. Urumva simbizi yaranyandikiye. Hello, hello. Yeye nago yo. And then I am going to squid in by some Mike. Mwize na projet dufitanye ubwo muratagiye. Muri kwita ngo bise mubisha. Nayo ariko yeah. You would love to do one. Yeah, wish no kuri kimana. And yeah. Ibyo ngibyo. Okay. Urumva ko indirimbo rero Davis yagufungura imiryango. Minyinji. So she has a new song, ladies and gentlemen. Imaze igihe iri kuri YouTube, of course, ariko she never premiered it hano kuri The Show's Live. Nagira ngo tube playing abantu bayibone, then we'll be right back. Stay tuned. Itwa Melissa. Yeah. In The Show's Live. DJ Moon. Itwa Melissa. Track itwa Uyu. Ati yankunze nta kimwe mfite, ubu ngo dufite byose dukeneye. Uyu we twana kwisazanira. Yes. Oh, good chapeau, Kavis. Thank you. Did a great job. Thank you so much. We've got to show you my cons. Why Yinde? You've got to show me my cons. My cons are fitting. But did you show me my cons? Bandi. Akushano za kundani. Simjo. Nukuri, this is a brother to sister advice. Nuza kundani Kavis. Kunu Melissa ni kibadru. Hagize umuhungu umubabaza kabisa be. No bugira hejuru. Niyo bugira hejuru. Ndagiye kazi. Ufite. No, but she gets a lot of proposals. Wibaze impamvu atamufite. I think you get a lot of proposals. I do not. Really? No, kuri kimana. Anybody who's watching this. Say it was Zirichi. Zirichi, nanye no kuri kimana. Better look for that song and listen to it. When uko biri a little bit different ko hari abaza bakagenda. Baje bose bagenda. Ibi nabo babara. Wowe nta numwe uraza. Naho kabisa. Kuri pe. Kandi suko ndikubeye. Nawe urumva biranababaje. Are you still in school? No, I'm done. You're done with that. University? Well, I haven't yet started. I could study on your computer. So what about us? We're going to be a community member. Sure. We tell you the mentality and what you want to be. Umva rero na education ni kintu cya mbere mu buzima kabisa. Iyo wihari ubumenyi ugomba gukura muri iyo ni in fact sinaje hari n'ukuntu ari mbivuze nabi ngo abantu bose ntibagomba kwiga kaminuza, ahubwo ushobora kwiga ari kuri kwigama ibiki. Exactly. Yeah. Ushobora kwiga ubwo kwigama ibiki. So ushobora kutajya kwiga wenda imibare na physics cyangwa wenda economy ni cyo kugakora music on the university level. So she fed them. Would you teach it as well? Shana, I haven't planned to be in the uni. I've been snapping to Kuwait. Yeah. Kuwait got a music to. No one your man on the way Kuwait is sure. Hello, I'm going to Kuwait for today. I'm telling you. What are you doing in the Oh yeah, nafatanye je n'umuntu witwa Benny ariko he was just correcting nyine tuno kwa kundu tize neza. But iko ijambo iravugika. Yeah, so yeah, ni byafashe. Thank you. Waremye ndirimbo. Umva. Yunges. You think deal. Tugitege nk'indirimbo z'umaniyeri. Z'umaniyeri kabisa. Eh, nakunze n'uburyo azi gukora utuntu muri video. None se ni video gusa no kuri TV kwa gukoreye two nituguhaje. Kanai dagi. Yeah, nah, by the way, it's a beautiful song as I said. Kandi you talented no komereza wa kabisa uzagera kure cyane. Thank you. Kandi ntuzabe nka wa mukobwa wabwiye ngo ararenze. Akirukanga karindwi wabo. Oh yeah. Okay. Itarenga kabisa akavuga ati ndagi. Yeah, sha, yeah. Ati ndarenze. So, yeah. Track yawe yitwa Uyu, twa expecting indi ryari. Muri August. Mu kwezi kwa munani. Kwa munani. Muturi mu kwa gatatu kera. Ingi already for 1 month. Well, urumva. Ni gutyo plan yanjye imeze. Ariko ibyo byaje nyine nyuma ya my dreams. Navuze ati
reka mpange none ukuntu bizajya bigenda bikurikirana. Ya ni gutyo biteye mu kwa munani and then iyindi mu kwa 11. Okay. That's great. Mu kwa munani mu kwa 11. Two more songs to go, ladies and gentlemen, before this 2024 ends. Reka rero tukwifuriza amahirwe masaza so we can say niba nta bindi bibazo mufitiye. I think we should call it a day. Muri projects zose ufite cyangwa muri songs ufite gusohora muri uyu mwaka. Nk'umuntu waririmbye muri worship team. Twiteze kantu ka gospel cyangwa bizaba tuzaba turiye umwaka utaha. Sha gospel nzayikora next year. Okay. Yeah, nabyo ni bon ni bon. Gospel nzayikora umwaka utaha. Yes. All right. Hari ikintu wabwira abantu baradukurikiye before we let you go? Icya mbere ndabashimira cyane, urumva njyewe last song nari mfite kuri YouTube yari ifite nanubwo 1k wanzari yuzuraga. And then for now, 14K, nagari abantu benshi, ariko for me, I was like, yes, we, nagari ibintu bibose. I thank you all, urumva, and to everyone who still want to support me, ku mfite Instagram, ni Melissa Nyarwaya, YouTube, ni Melissa Nyarwaya, Spotify, ibintu byose nkoresha Melissa Nyarwaya, and yeah. The soul is Nyarwaya, innocent. Dagi. Uramuzi? Ndamuzi. Ndamuzi. Yago? Yago kabisa. Pondizi cyangwa pondat? Ibyo. Ibyo kabisa. Yeah, mbere yuko tukureka ngo ugende, iwanyu muvuga ikinyarwanda cyane? Ikinyarwanda n'igiswahili n'ikirundi. Nyamara. Ari ukuntu nari ndimo neza. Wumva nk'itayari. Wumva nk'inkogoto bivuga iki? Iki? Inkogoto. Inkogoto. Nabanje kubeshya. Ndumva inkogoto. Urumva ko ya gahunda yo kwigisha ikinyarwanda nayitangiye. Nayikomeje. Ahambwira rero nagira ngo mvane utambwiye icyo ari cyo. Ntabwo ndi bukikubwira ubwo turi gumanira. Kakubayo business. Ikore yabaje business. Ah, business yabaje amafaranga narayabariye. Eh, ahubwo reka ngubaze. Utekereza yuko uri kumva abana bavuka kuri musaza wa mama wawe. Mama mupfaneje. Iyo byarabanje. Abari babyara bawe. None se uri iki cya musaza wa mama wawe? Umwana we. Eh, ndumwana we. Yego. Ah, twindeba nkaho bitari ibyo. Nibyo, I know it. Urabizi. Nibyo man, ndese kuri kumfata nk'abana b'umunyarwanda. If confidence was a person. Ntabwo ari byo mbere. Urambeshya. Ahubwo se ubwo musaza wa mama wawe ni iki cyawe? Kubaze se mani ni onkle ni yeah ni uncle wanjye mu kinyarwanda ni musaza wa mama. Kubaze wowe uri songere Bruce Melody yigeze kuvuga ngo ariko kukimunsaba gusobanura indirimbo ziri mu kinyarwanda none nawe wambuga ni si musaza wa mama mama ufite nyirihe sano bazi. This is musaza wa mama. Oh my god. Abi ni mwana wa mama wawe. Bye. Ni nyokoro me. Oh yeah. Eh, ngo byishyireho none ubwo wamwita ngo iki? Kuko ni njye bivuze mvuga ko ari nyokoro me. Nkuko navuga mama wawe ni nyoko. Ni marume. Yeah. Eh. Ah. Yes, you got it right. So ngo ukabi iki cyere rero. Tumwana we. Oya shamere. Ndumwana we no se reka nkubwire si ibyo muravukana for example and then abyaye umwana uwo mwana yakita ikintuza yakwita nyine yaba ari umwana wawe ubone mu masano yo mu Rwanda uri umwana wa papa wawe ntabwo uri umwana wa mama wawe niyo mpamvu abantu bavindimwe na papa wawe babagabo uba uri umwana wabo ariko abavindimwe na mama wawe abagabo bavindimwe na mama wawe ntabwo uri umwana wabo kuko ntabwo uri umwana wa mama amasano bayubakiye kuri papa umugabo nyine niwe ubyara so wowe uri umwishywa. Oh yeah.
Murakoze kutwigisha ikinyarwanda. Baragushoneye. Could get money muri ibyo bintu. Bari bonakira n'ibintu. No, none his excellence yavuze ko azayadushiramo. So butwe twatangiye akazi rero tuzamushyira fakture. Eh yavuze ko ashaka abantu bigisha ikinyarwanda cyane abanyamakuru. He was very specific. Okay. Yeah, ko we hari ikinyarwanda cyinshi yigiye kuri radio mu Bwana bwe. Oh. Yeah. Mva ni sawa ibyo bintu cyane kandi ku iba nkanumvanye ubumenyi so ukuzatumise ngiye kukwigisha kuranyishyura tell me inkogoto na uranyishyura inkogoto rero kera mu Rwanda imwe mu mirimo y'ingenzi yakorwaga mu Rwanda hari harimo ubuhinzi ubworozi n'ububumbyi nibivugo nyine abaho n'ibindi n'ububaji n'iki ariko n'ububumbyi bwari mu bintu bifite abantu benshi babukora cyane yuko ibi products zo kubumba zirafasha mu muco mu mibereho y'abanyarwanda nyine babumbaga ibintu byinshi bakeneye haba ari ibyo kuriraho haba ari ibyo gutekamo ibyo byose byarabumbwaga inkono n'iki n'iki rero ikintu bakoreshaga babumba kibanze rya ribumba ibumba rero baricukura mu nkogoto aho bacukura ibumba akaba ariyo mpamvu bavuga ngo nk'uko umufunda arota amabati sibyo ni nako umubumbyi nawe arota inkogoto nashatse kuvuga ibintu nzabikubwira wendaga kuvuga ibiki tubabarira tubwire this is life come on man it's an entertainment show washaka kumbaza ngo inkogo turumva ni nko kwica nk'ikinyamaswa ukagikogota ngo bati ibyo ni byo daza kuvuga ukagica koko ukagikogota gikogota ni gutya rumvaga Melissa ariko n'amazi barayakogota akunga ko nzakagusobanura next time yes sibyo yego pe alright so mugende mushake track ye muyireba I think we should play it one more time before we go to something else yo if you actually tuning in right about now she has a new song yitwa uyu niba ari bugishira kuri televiziyo yawe zerekera kuryohera cyane yitwa Melissa Stremet muyirebe kuri YouTube kuri izindi SPs mumushyigikire in the choice live we'll be right back DJ Mo spin it the choice live